ukarisoma ukarisa mu mabere hehe mbese uko umugabo yakenera umudamu bamwe bantu baturiye parike batangiye kugira ubwoba bibaza niba amapfa ari gutera hirya no hino mu bantu ngo yaba yatangiye no kugira amanyamaswa ngo akaba ariyo mpamvu nyamukuru ngo zatangiye kumenengana zimwe zigasohoka muri parike zikaza mu bantu rwagati bigagera impungenge y'uko zimwe zaratangiye gushaka kugira abantu nabi icyakora ibyo muri izinyamaswa zimaze kugira hanze zamaze kuraswa n'inzego zishinzwe umutekano nyuma y'uko mwumvise amakuru y'igitera cyakomeza kugenda kizenguruka mu bantu bikaba bibi cyane iyo cyagiraga ku gitsina gore hari imbogo nayo ngo yamaze kugera hanze nayo ishaka kwirukanka ku bantu iyi nayo yarashwe ikurikizwa iki gitera nacyo ashize iminsi mike yakishwe niba utaramenye iby'iki gitera reka mbaze nkubwire uko byagenze ese cyavuye hehe ni gute cyafataga abantu se hari uko cyaba cyaragiriye nabi se mbere y'uko cyaraswa ni byinshi biri gukomeza kugenda bivugwa ku bijyanye n'izi nyamaswa ziri gukurwa muri parike reka duhere ahangaha inyamaswa yitwa igitera yari imaze iminsi ibangamiye umutekano w'abaturage yiciwe mu karere ka Gakenke abiganjemo abagore cyari kimaze iminsi gisagarira gishaka kubafata bahita byiruhutsa impungenge nubwo bari bamaranye iminsi baratiwe n'inyamaswa cyangwa se baratiwe na kiriya gitera umuturage witwa Nyiramigisha Pelagi waganiriye n'itangazamakuru iyo nyamaswa ubu yari yiboneye n'amaso ye ubwo yerekezaga mu kigo cya gisirikare Rwanda Peace Academy yagize ati ni ikinyamaswa gifite amabuno manini cyane nk'ay'abantu cyambaye ubusa nakibonye kiri kwerekeza mu kigo cya gisirikare Rwanda Peace Academy abantu bari kuvuga yuko kiri gufata abagore ku ngufu ariko abo gifashe bakabigira ibanga duhangayikishijwe nacyo kuko imyaka yacu iheze mu mirima turi gutinya ko twakinjemo ngo tujye kuyisarura kubera yuko natwe dufite impungenge yuko cyadufata urumvikana yuko ngo hari abagore cyari cyamaze gufata ngo ariko bakagira isoni zo kuba hari ikintu babivugaho Nyiransabimana nawe wo mu murenge wa Muhoza yatangaje yuko hari inyamaswa zigera kuri ebyiri imwe yerekeje mu murenge wa Muko indi mu masaa kumi z'amanywa ku ya 14/2023 ikazamuka ahitwa muri Bugese yerekeza mu murenge wa Muhuza nayo yinjira ku hagati mu bantu ati mu kanya saa yine nayibonye izamutse Bugese yerekeza mu mujyi wa Musanze rwagati iraduhangayikishije rwose cyane kubera yuko ngo iri kugenda ifata abagore ku ngufu biteye ubwoba cyane cyane rwose nimudukorere ubuvugizi bayisubize aho iyi nyamaswa yaba yaravuye cyangwa se nibe na ngombwa bayice kino gitera ngo kikaba kiri gukekwa yuko ngo cyaba cyaraturutse parike ya Gishwati iyi ni parike iri kubarizwa mu ntara y'Iburengerazuba cyagaragaye mu mirenge ya Rusasa ndetse na Mataba mu karere ka Gakenke nyuma y'iminsi ariko yaje gushira cyaje guhita kigaragara mu mirenge ya Muhoza Kinigi ndetse na Musanze birumvikana neza yuko iki gitera ngo cyakomeza kugenda kizenguruka ibice bitandukanye gitembera u Rwanda rwose ngo ubwo cyageraga muri kariya karere ka Gakenke cyatangiye kujya kibasira abaturage biganjemo ab'igitsina gore aho umugore wese cyahuraga nayo ngo cyahitaga kimusingira ku kanya n'ugerageje kwirukanka ngo akise amagara ye kikamwirukankana ku buryo nta muntu n'umwe ngo wabashaga kugicika ni mu gihe ngo cyabonaga abagabo kikabahongera kure rwose kikirukanka ntigire n'umwe ngo wakegera si abaturage gusa kubera yuko ngo hari n'imirima yiganjemo yari ihinzemo inanasi cyari kimazemo iminsi bisa nkaho cyayigaruriye kikazangiza cyane banyirayo rero ngo bakaba batari bakibasha kwikandagizamo ikirenge kubira ubwoba n'impungenge z'umutekano wabo cyari kiramaze kujya iyi mirima nk'iyabo yuko gishobora ngo kubangiriza iki gitera rero ngo bikekwa yuko ari icyari kimaze iminsi kivugwa mu karere ka Musanze nyuma yo kubona yuko gikomeje kubatera inkeke kikanahangayikisha abaturage muri Gakenke abaturage baho bafashe umwanzuro wo kukicira mu mudugudu cyari kimazemo iminsi wa Muhororo akagari ka Gikombe aha byabaye kuwa mbere ku itariki ya 26/2023 ni amakuru yemejwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mataba bamwita Dunia Sadi yagize ati icyo gitera cyakihamaze icyumweru kirirwaga kirukankana umuntu gihuye nawe wese cyane cyane abagore kimaze rero iminsi cyangiriza n'imyaka y'abaturage higanjemo inanasi bari baragiye bahinga mu bice bitandukanye hamwe na hamwe rero abaturage ntibari bakigenda saa 12 z'umugoroba batagakiri kare cyane batinya guhura na cyo kikaba cyabagirira nabi urebye cyagiteje ikibazo gikomeye cyane kibangamiye umutekano ndetse twari twaramenyesheje n'inzego zidukikije tujya inama yuko aho cyagaragara hose hakoreshwa uburyo bwose bushoboka kugira ngo kiyavanwe mu kurengera inyungu z'abaturage ibi ngibi abitangaza agira ati ubwo rero cyaje kurira igiti cyo muri kano gace gisanzwe kimanitsemo imitiba y'inzuki mu kucyurira rero cyageze ha
hafi y'ubushorishori bwacyo inzuki zacu guhita zikidwinga kitura hasi abaturage bari bari hafi aho baryitangatanga bahita bakica rwose bino bimaze kuba rero banese bagitaba muri kano gace dunia ashima abaturage kuba barabaye maso bakicungira umutekano ati uburyo abaturage bagiye batanga amakuru n'ingamba bafashe bo ubwabo zo kugigendera kure biragaragaza yuko bazi agaciro k'umutekano binakomereza rero muri uwo murongo ahantu hose habonye ikintu cyahungabanya umudendezo wabo bakimenyeshe inzego hakiri kare ndetse manishakira uburyo bwo kwicungira umutekano umuyobozi wa parke y'igihugu y'ibirunga wungiri prosper yavuze yuko iyo inyamaswa y'agasozi bigaragara yuko yavuye mu buturo bwayo bitoroshye kuyisubizamo ndetse ibanga ye umutuzo w'abaturage yaba ubuzima bwabo cyangwa se imitungo yabo hafatwa icyemezo cyo kurengera abaturage yongeyeho yuko icyo gihe bishobora gukorwa n'abaturage bitabara cyangwa se ubuyobozi bushinzwe kubungabunga umutekano w'amatungo muri rusange abagabo benshi bari bafite impungenge yuko umwe azajya kugira gutya kumva ngo cyaba cyamufatiye abana b'abakobwa cyangwa se cyamufatiye umugore benshi rero ngo nabo barahutse nyuma yuko mugenge zuko bari kuzasangira abafasha babo niki gitera ngungu zahagaze cyangwa se zarangiye uretse kandi iyi nyamaswa yari yatangiye amahano yo gushaka gukorera amabara abagore b'abagabo babandi cyangwa se yari yatangiye kugerageza gusambanya abagore cyangwa se kwifata ku ngufu nabwo ari yonyine yaturutse parike kandi ikomeje kugenda itiza ibibazo mu baturage nubwo zose zivuganywe reka dukomereze kuri iyi mbogo ngo yabagerageje gucika ishyamba nayo ngo ikaba yariteje ikibazo gikomeye cyane muri ibi bice byegereye ibirunga byabaye kuwa gatatu ku itariki ya 28 Kamena 2023 ni mu masaha ya mu gitondo umudugudu wa Kazi aha ni mu kagari ka Bisoke mu murenge wa Kinigi neza neza hafi ya parke y'ibirunga iyi mbogo bwa mbere abayibonye mu gitondo cya karekare ahagana saa 12 za mu gitondo ibonywe na nyina ndabaruta Anatari uyu yari ari kwitegura kujya gukamisha amata ariko nyuma akibyuka yumva imirindi akinguye idirishya abona ni imbogo iri kuzenguruka iwe ahita yongera bwangu ahita afunga yewe ngo yarafite n'ubwoba bwinshi atekereza yuko ngo ishobora kumusenyeraho inzu nyirandabaruta yageze ati nararebye mu idirishya ubwo niteguraga gusohoka ngo ngiye hanze ngiye gukamisha mbona ikintu cy'umukara nyeka yuko wenda yaba ari inka yasimbutse ikava mu kiraro ndebye neza nsanga ni imbogo nkinga vuba vuba mfite ubwoba bwinshi cyane nahise mbwira abaturanyi bose ngo birinde ntihagire umuntu usohoka itaza kubivugana umunyamabanga nshingwabikorwa bw'umurenge wa Kinigi Twagirimana Innocent yemeje aya makuru avuga yuko iyo mbogo yarashwe kuko yashakaga kwiruka ku baturage asaba abaturage kujya bihutira gutanga amakuru ku gihe cyose baba babonye izo nyamaswa zaturutse parke kugira ngo harebwe uko zasubizwayo zitaragira ibyo zangiriza cyangwa se ngo zibe zahungabanya umutekano kuko hari n'iyigeze kwica abantu ibi mwarabyumvise mu byatambutse imbogo yavuye muri parike ikaza kwivugana umuntu yagize ati nibyo koko iyo mbogo yari yarinze parike ijya mu rugo rw'umuturage ariko ubu yarashwe nyuma yuko ishatse kwirukankana abantu cyangwa se kugira umuntu yica uno munyamabanga nshingwabikorwa yavuze yuko inzego z'umutekano zifatanyije n'abakozi b'urwego rw'igihugu rushinzwe iterambere RDB bagerageje gusubiza muri parike iriye mbogo ariko biza kugorana biranga rwose itangira kwirukanka ku baturage babona yuko ishobora gutiza ibibazo bikomeye cyane cyangwa se ishobora kugira abantu ishobora kwica nibwo nabo baje guhita bafata umwanzuro wo kuyirasa mu mpera z'umwaka ushize nibwo humvikanye inkuru y'imbogo yaturutse parike y'ibirunga zijya mu baturage ndetse hari nabo zakomerekeje abandi ziza no kwivugana ubuzima bwabo leta y'u Rwanda ifite gahunda yo kwagura parike y'igihugu y'ibirunga kugira ngo inyamaswa zibone ubwinyagamburiro buhagije cyane n'uburyo ngo zakomezaga kugenda zongera abaturage nabyo bihagarare ndetse n'aya mahirwe izabonaga yo gusimbuka pariki zikaba zakomeretsa ubuzima bw'abaturage nabyo bigende bigabanuka izi nyamaswa ebyiri zari zishatse gukorera urugomo abaturage zose ubuzima bwazo bwarangiye twitwa Kigali Line News murakomeza kubana natwe amakuru yacu ndetse n'ibiganiro.